Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwe mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye. Amakuru bari kugenda vugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye abari gucicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, yaba izo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tukabagezaho n'andi makuru atandukanye abari kuvugwa ndetse n'andi kwa mu binyamakuru bitandukanye, yaba ibyo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye, urebe munsi ya video ukande kuri buti itukura ndetse no kukazogera, maze wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda zitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe. Hari kuri uyu wa gatanu, ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa 11 mwaka w'ibihumbi 2021, nibwo umuhanzikazi Butera Knowless yifashishije urubuga rwe rwa Instagram yatangaje inkuru ye ibabaje abantu batamenye, ndetse akaba ari n'inkuru atajya cyangwa si inkuru yazirikanye igihe kirekire, akaba binyujije mu kiganiro yagiranye n'abakunzi be yifashishije urubuga rwa Instagram rwe. Nibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye, tubabwire byinshi kuri ibi ngibi yatangaje. Akaba ari umuhanzikazi umaze kugira ibigwi bikomeye, umuhanzikazi umaze gusohora indirimbo zirenga 80, ndetse akaba ari n'umuhanzi ukurikirwa cyane ku rubuga rwa Instagram, aho kugeza ubu ngubu akurikirwa n'abantu barenga 556,056, akaba ari umubare munini w'abantu bamukurikira. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru yatangaje cyangwa se aho yatangaje inkuru yamubabaje mu buzima bwe kuva yavuka kugeza ubu ngubu, reka tubanze tubabwire ibintu 10 by'ingenzi wamenya kuri Butera Knowless cyangwa se ibintu ushobora kuba utaruzi kuri uyu Butera Knowless. Ibi rero akaba ari byo twa bateguriye twifashishije bimwe mu biganiro yagiye atanga, tukabagezaho ibintu 10 ushobora kuba utaruzi kuri uyu Butera Knowless bitangaje kuri we. Nyuma yo kubabwira ibi ngibi duhita tugaruka ku iyo nkuru ibabaje ye yatangaje yahuye nayo mu buzima bwe kuva avutse kugeza magingwa ya. Ikintu cya mbere wamenya kuri Butera Knowless, ahanini ngo ababazwa n'ibintu byinshi amaze kugeraho mu muziki, ariko akaba nta muntu n'umwe mu babyeyi be, haba papa cyangwa mama we, wo kubi murikira. Ikintu cya kabiri kuri Butera Knowless rero tushobora kuba utaruzi, Knowless Butera buriya ngo ashimishwa n'abana kuko ngo abana basobanura amahoro. Ikintu cya gatatu wamenya kuri uyu Butera Knowless buriya ngo yikundira kurya ibijumba ndetse n'imyumba. Ikintu cya kane wamenya kuri Butera Knowless, ibintu rero yanga kandi mu buzima kurusha ibindi ni ukugirana ikibazo n'umuntu uwo ari we wese yabigizemo uruhare. Ikintu cya gatanu wamumenyaho Knowless mu buzima bwe buriya rero ngo hari umuntu ukomeye yifuza kuzahura nawe, aho yavuze ko ari Imana. Ku kintu cya gatandatu wamumenyaho nuko buriya Knowless yikundira amabara abiri, umweru na rose. Rero niyo mabara haba mu nzu ndetse no mu myambaro aba yumva yakwiyambarira cyangwa se yategura. Ikindi wamumenyaho nuko rero kw'isi akunda umuhanzi cyangwa se kw'isi rero umuhanzi akunda kurusha abandi ni umuhanzi wo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa Brand, akaba ari we akunda by'umwimerere. Ikintu cya munani wamenya kuri uyu muhanzikazi ni byinshi yakuye mu muziki, gusa rero avuga ko icyo yishimira kurusha ibindi ngo nuko yabashije kwi yishyurira kaminuza mu mafaranga yakuraga mu muziki. Ikindi cya cyenda wamumenyaho rero Knowless Butera nta kandi kazi agira uretse gukora umuziki, akaba rero ari wakuramo byose, mbese niko kazi ke ka buri munsi, akaba ari akazi kamaze kumugeza ku bikorwa bifatika. Ikindi wamumenyaho rero mu ndirimbo nyinshi Butera Knowless yakoze nawe atibuka cyangwa se hakaba harimo zimwe atibuka amagambo yazo neza bitewe n'ubwinshi bwazo, avuga ko rero indirimbo akunda cyane ni yitwa Icyizere, akaba ari indirimbo yakoze avuga ko ari indirimbo nziza, indirimbo y'ibihe byose kuri we bitewe n'uko yayikoze, ndetse akavuga ko hari n'ibyinshi agenda ayibukiraho. Ngaye nguko rero ibi ni iby'ingenzi wamenya kuri uyu muhanzikazi Butera Knowless, akaba ari ibintu 10 twari twabateguriye washoboraga kuba utari umuzi. Mbere yuko rero tujya ku iyi nkuru rero nibyo twabanzaga kubanza kubabwira, reka tubabwire rero iyi nkuru ye yatangaje ibabaje, ndetse rero akaba ari n'isomo rikomeye ku bantu batandukanye by'umwihariko abakunzi be ndetse n'abandi bashaka gute ikirenge muke bitewe n'uko avuga ko ibi byamubabaje. Rero ibi yabitangaje kuri uyu wa gatanu, ku itariki ya gatanu
ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa 11 mwaka w'2021 abinyujije kuri konti ya Instagram Once Kazi Knowless Butera yashyizeho ifoto yicaye atuje ari kureba muri telefoni ye ubona ko yiteguye kuganira n'abakunzi be maze asaba abantu kumubaza ibibazo byose bashaka ni benshi bamubajije ibibazo bitandukanye hari n'uwahise amubaza ifoto ari kureba muri telefoni ari yande maze rero asubiza avuga ko ifoto ari kureba ari ya mubyara we usibye rero ko hari n'undi wamusabye ibindi bintu bitandukanye bitewe nuko buri wese yumvaga amaranga mutima ye amutegeka rero inkuru ibabaje ndetse uyu muhanzi rero yatanze akaba ari inkuru igomba kubera isomo buri wese hari uwitwa rero Fis Ben One kuri konti ya Instagram yabaje Butera Knowless ikosa rikomeye yakoze mu buzima bwe adashobora kwibagirwa maze mu gusubiza uyu Fis Butera Knowless yavuze ko rero ikosa yakoze mu buzima bwe adashobora kuzibagirwa ari ukwizera abantu aho yagize ati kwizera abantu gusa nubwo avuze abantu yizeye bakamuhemukira abari bo ni byinshi rero byagiye bivugwa mu rugendo rw'uyu muhanzikazi Butera Knowless rwo kwinjira mu muziki akaba rero yatangaje ko kwizera abantu ari byo bintu byamubabaje mu buzima bwe ndetse ko adateze no kuzabyibagirwa akaba ari n'isomo rikomeye buri wese yagakwiye kwigiraho cyangwa se yagakuye ahangaha bitewe nuko uyu muhanzikazi Butera Knowless avuga ko kwizera abantu byatumye cyangwa se byamubabaje mu buzima bw'uyu muhanzikazi rero kandi yabajijwe impamvu atari gushyigikira umuhanzi mugenzi we Bruce Melody ufite igitaramo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa 11 avuga ko rero amushyigikiye cyane ndetse ko insinzi ye ari ishema rya bose ku itariki ya 14 ukwezi kwa Kamena umwaka w'2020 nkubutse ko nibwo Butera Knowless yashyize ku mbuga zicururizwaho umuziki album ye ya gatanu yitiriye abana be b'abakobwa babiri imfura ye yishe yise ishimwe oha Butera n'ubuheta yise inzora akaba ari album yasohoye ndetse ni na album yagiye yishimirwa n'abatari bake bitewe n'indirimbo ziri kuri iyi album akaba rero amaze no gusohora amashusho y'indirimbo zitandukanye ziri kuri iyi album ndetse akaba yaranamaze kugenda avuga ko no mu minsi ya vuba izindi zisigaye nazo azagenda asohora amashusho yazo dore ko rero amakuru abasha kumenyekana nuko zimwe muri zo inyinshi yarangije kuzifata tira amashusho akaba zagenda ayashyira hanze maze abakunzi be bakagenda bayabona rero ibi ni biba biri kugenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga akaba ari inkuru yasakaye kuri uyu wa gatanu ku itariki ya gatandatu akaba ari bwo biri kugenda bivugwa dore ko kugeza ubu ngubu rero kuri konti ya Instagram kuri post Butera Knowless yashyizeho imaze gutangaho ibitekerezo birenga 600 aho abantu batandukanye bakomeje kugenda bamubaza ibibazo bitandukanye bimwe akaba yagiye abisubiza ndetse n'ibindi bikaba byagezeho nta bisubize bitewe nuko amasaha yaramaze kuba menshi ngayo nguko rero uyu ni umuhanzi Butera Knowless umaze kubaka ibigwi bikomeye mu muziki w'u Rwanda ngusabe rero niba ari ubwa mbere dukurikiye ureye munsi ya video ukande kuri buti itukura ndetse no kukazogera maze wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye byibanda ku myidagaduro ndetse n'andi makuru abari gucicikana navuga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse n'andi makuru abari kuvugwa ndetse n'andikwa mu binyamakuru bitandukanye byo mu Rwanda mu Burundi ndetse no kw'isi hose ibyo byose akaba ari byo tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe turabakunda cyane.